hari impamvu ikomeye tugomba kumva ijambo rya ubuzima buri munsi akanyabugabo kwigirira icyizere kwirema imbaraga cyangwa se guterwa imbaraga n'ibindi bijyana n'ibyo bimeze nko kwiyuhagira uhagaritse kubikora cyangwa kubikorerwa uhita utangira kunuka tugomba guhora twiyuhagira buri munsi kugira ngo tutanuka n'ijambo ryahindura ubuzima tugomba kurinyumva buri munsi kubera ko bidutera imbaraga bimeze nko kwiyuhagira iyo uhagaritse kubyumva uhita utangira kunuka tugomba kumva ubutumwa bwiza buri munsi kubera ko twibagirwa buri munsi yitwa Priyanka Chopra yamenyekanye mu gukina amafilime mu gihugu cy'Ubuhinde ariko ni n'umuhanzi w'indirimbo aranaririmba akanatunganya amafilime yagiye atwara ibihembo byinshi birimo nko kuba yarabaye Miss Wisi tekereza kuba Miss Wisi mu mwaka w'ibihumbi bibiri yatwaye n'ibindi bihembo byinshi bitandukanye Priyanka Chopra yavutse ku itariki 18 Nyakanga mu mwaka w'1982 avukira mu ntara ya Bihar mu gihugu cy'Ubuhinde mu mashuri yize ibintu bitandukanye yize ibijyanye no gukanika indege aza no kwiga ibijyanye na criminal psychology yatangiye gukina filimu mwaka wa 2002 nyuma yo gutwara igihembo cya Miss Wisi Nyaminga Wisi nyuma yaho gato yakinnye filime zitandukanye zakunzwe cyane hari nk'iyitwa The Hero Love Story of a Spy hari niyo yakinnyemo yitwa Andaz yo muri 2003 n'izindi nyinshi zitandukanye Chopra kandi umunyamuziki ajya gutangira muzika byatewe na papa we wamubwiye ko afite ijwi ritangaje amufasha no gukoresha impano ye bakora indirimbo ya mbere yitwa Ula Tai Kilate baza no gukora indi yitwa Tinka Tinka Priyanka akoranye indirimbo n'abahanzi benshi batandukanye barimo Pitbull Exotic indirimbo murayizi hari n'abandi bahanzi benshi bakoranye mu Bwongereza n'indirimbo yiswe In My City yakoranye na Will.i.am yarakunzwe ku buryo akinwaga buri imbere y'umukino wa champion y'Ubwongereza Priyanka azwi no gukora ibikorwa by'urukundo philanthropist akaba afasha abana barenga 70 ku mwaka akabishyurira ubwisungane mu kwivuza mu gihugu cy'Ubuhinde 50 muri bo bakaba ari abana b'abakobwa yagiye agaragara mu bikorwa byo kuvuganira abakobwa mu bibazo by'ihohoterwa bagirirwa akanaharanira uburinganire mwaka 2006 yatangije umuryango wafashaga abana b'abakobwa kwiga nyuma y'imyaka 10 uwo muryango ubayeho yatuye nka ambasaderi wa UNICEF ku isi yibukirwa mu mafilime menshi yagiye akina akaba aramenyekanye ariko cyane cyane muri filime yitwa Krishna Don yaje gusa n'uhagaritse ibikorwa byo gukina amafilime kugira ngo yite kuri NGO ye mu buzima bwe bwa buri munsi Chopra akunda gufasha abababaye kwita ku bidukikije ubuzima ndetse n'imyigire y'abadafite kirengera by'umwihariko aharanira uburenganzira bw'abagore n'abakobwa afite inzu itunganya ibijyanye na filime yitwa Papo Pebble Pictures ikaba iteza imbere impano akenshi zinashamikiye ku gusetsa amaze kugaragara muri filime zirenga 50 akaba arashakanye n'umuhanzi akaba n'umukinnyi wa filime Nick Jonas aba bombi by'urukundo rwabo byatangiye kugaragara muri 2018 baza gukora ubukwe muri uwo mwaka ari ku itariki ya mbere Ukuboza agakundirwa rero amagambo y'inkomezi agira banza none mpamvu abantu bamunsaba mu nzu y'ibitabo by'umwihariko mu ijambo ryahindura ubuzima yigeze kuvuga ngo nubwo nabaye Nyaminga w'isi ariko nizera ko nta mwiza wabuze inenge buri wese agira inenge runaka yaba izwi n'abantu cyangwa se itazwi n'abantu izwi nawe ku giti cye biratangaje ariko kimwe mu bintu ngo bigize ubuzima kuri Chopra kikanatuma ubuzima bwacu bwuzura bukanaryoha ni ukuba buri muntu wese agira inenge nta mwiza wabuze inenge nta muntu buri inenge kubera ko inenge nacyo ni igice kigize uruziga rw'ubuzima kandi inenge si ku mubiri gusa
bishobora kuba mu myitwarire cyangwa se mu bikorwa byawe kugira inenge rero ntabaga ari ikibazo na kimwe uyu mugore yaravuze ngo nibuguye haguruka kora nushaka gukora makosa kuri somo mu makosa wakoze ubwo wewe ubundi ukomeza urugendo Priyanka yaravuze ngo nizerera mu bantu bahanga udushya kubera ko nibo batuma dukomeza kwishimira isi ntituyirambirwe aranavuga ngo umuntu utagira amahame ye agenderaho ntabahamye iyo udafite amahame ugenderaho uvunwa n'amahame y'abandi iyo udahagaze ku mahame yawe ugwa mu mutego w'amahame abandi bashyize igeze no kuvuga ngo ubuzima nibwo guhindimo uzayikoremo ji uyinywe nta na kimwe ubuzima bwagoha udafiteho ububasha bwo guhindura mubisharira ubuzima bwagoha mubirura ubuzima bwagoha ujye ubihinduramo umuti w'ingirakamaro mu ngorane mu bibazo shakisha uburyo abantu batungurwa n'uburyo babibyaje amahirwe byandi bavuga ngo ntukababarira ubusa ntugahangayikira ubusa shakisha uburyo imihangayiko yawe imibabaro ugira igusigira ikintu gikomeye cyane cyaguhindurira ubuzima ntukababarira ubusa rero imibabaro igomba gusiga ikintu cyiza kandi cy'ingirakamaro buri kubabaye ujye ubifata nk'amahirwe yo gufata icyemezo gihindura ubuzima bwawe imibabaro igomba kubyara ikintu cyiza kandi kinejeje ubuzima rero iyo buguhaye indimu uyikoramo umutobe bwa guhumura vumba ukawukoramo umuti iyo buguhaye amabuye urayubakisha ubuzima iyo buguhaye umuriro urawucana ukota yaravuze ngo iyizere mbere yo kwizera abandi ryoha mbere yo kuryoshya abandi ikunde mbere yo gukunda abandi ntabwo ushobora gutanga ibyo udafite yaravuze ngo mama yahoraga avuga ko iyo umugore yigenga mu bukungu ari bwo abafite ubushobozi bwo kubaho mu buzima bwe bwite iyo umugore ari umukene atifashije ubwe ku giti cye ntabwo ashobora kwigenga abaho agengwa n'undi muntu Priyanka Chopra yabivuze neza ngo mama yahoraga ambwira ko iyo umugore yigenga mu bukungu ari bwo abafite ubushobozi bwo kubaho mu buzima bwe bwite utigenga rero abagengwa n'abandi nigeze kuvuga ngo ubwigenge mu bijyanye n'amafaranga buguha ubushobozi bwo kwirinda wowe ubwawe igihe amagara aterewe hejuru yaranavuze ngo kuba tutazaho ubuzima buzerekeza ejo tukaba tutazi umurongo buri kuganamo ni ngombwa ko duhora dufite ubushobozi bwo kwiyitaho no kwita ku bo dukunda kuba ubuzima butenguha kuba budateguza ni ngombwa ko duhora twiyitaho no kwita ku bantu dukunda kubera ko ntawamenye hari igihe ushaka kwiyitaho bitagishobotse hari n'igihe ushaka kwita ku bukunda bitagishobotse inzogera zirenze yaravuze ngo ubuzima ntibujya buhagarara ubwawe bugahagarara ariko ubw'abandi bugakomeza byandi nko kubabwira ngo ubuzima bumeze nko kugendera muri taxi itwara abagenzi wawe wayiteze cyangwa utayiteze taxi nibibuza gukomeza ingendo zayo ni nko kukwibutsa ko waba uriho cyangwa utariho ubuzima nibizabuza gukomeza kubaho ku bandi isi nta muhe itugirira iyo upfuye ubuzima bukomeza nk'aho nta cyabaye yaravuze ngo uzahora uzirikana ko buryo umuryango wawe ushobora kukubera imbaraga cyangwa ukakubera intege nke kabone n'ubwo waba umuryango utifashije nawe ushobora kukubera imbaraga ni ryari umuryango ukubera imbaraga rero byane ngo ndakubwira ngo iyo uzi ko uturuka mu banyantege nke icyo usabwa urakize no gukora double no gukora inshuro ebyiri kurenza abandi kugira ngo uzibe icyuho iyo uzi ko uri umwimukira no gukora inshuro ebyiri kurenda kavukire kugira ngo uzibe icyuho umuryango ubukubereye imbaraga rero ushobora kukubera intege nke nabwo ariko iyo wisanze mu muryango muto utifashije nawe ugahebera urwaje ntuharanire kugira icyo uhindura uwo muryango ubukubereye intege nke kuvuka ukennye si ikosa ryawe ni ikosa ry'ababyeyi bawe ariko gupfa ukennye ni wowe uzabibazwa niba utaravukiye mu muryango ukize reka umuryango ukize uvukire muri wowe uyu mugore yaravuze ngo abantu bavuga ko mberwa bahora babimbwira ko nambara neza cyane ariko ndagira ngo mbibiri banga ikintu nambara cyiza gituma n'abantu bose bambona ko mberwa ni icyizere cyanjye
ni nacyo nasaba abantu bose nubwo wakambara imyenda ihenze ite ukaba nta kizere wifitiye ntabwo waberwa ibyo wakambara byose wiyizeye uraberwa uzarewe nk'umuntu udafite amafaranga ashobora no kugerageza kwambara neza ariko kubera ko muri wabasuherewe uramureba ukabona arajegera ukabona harabura makani ukabona imyenda ntabwo ariye nta kizere yifitiye Priyanka yaravuze ngo ni byiza kuba wowe nugomba kugerageza kuba undi muntu ukuri kose ni kwiza nta muntu utunganye kuri isi datunganye aranavuga ngo ndi wa mugore ukora cyane ku buryo niyo umuntu ahindukiye akambwira ko adashaka gukora ikintu runaka mpita mubwira n'ikindekere nyikorere kubera ko nzi icyo nshaka kwigenga ku bijyanye n'ubukungu yaranavuze ngo nakomanze ahantu henshi bakanyamagana bakambwira ngo hoya ntibishoboka narariraga nk'ihanagura ariko ryabuye ryanzwe niryo ryaje gukomeza imfuruka yandi ngo ndakubwira ngo amazi uko yaba sakose yazimye umuriro kandi yatunganywa akanyobwa Priyanka yaravuze ngo bahora bavuga ko kuba umukobwa ari mwiza ari amahirwe atagereranywa ariko ndagira ngo mbabwire ko ubwiza bugira umumaro iyo buherekejwe n'ubwenge ndetse no gukora cyane bagiza bwo mukobwa bwa mugezi bagamare ko bugenge bwe nibwo bugenye igihe azamarayo mu magambo yose Priyanka Chopra yavuze mu nyemere nyasoreze kuri iri yaravuze ngo ndu muhamya ko umunota umwe ushobora guhindura ubuzima bw'umuntu bwoze igihe nabaga nyaminga wisi sinashoboraga kwizera ko natsinze nakundaga kuryama namba ikamba ryanjye nyuma yo gutsinda umunota umwe bagitangaza ko ninge nyaminga wisi ubuzima bwanjye bwahise buhinduka Adeo na magambo meza cyane yavuzwe n'icyamamare Priyanka Chopra iri jambo rya gucitse reka dure kuri YouTube channel dash dash TV